Ajya Beki, si wambwiye ngo ndi igikara? None wagira ngo nkubwire ngo iki? Erega ikiriho kiravugwa. Niko kavugisha induru y'ibirenge we, uri kubona n'ingewe kivugwa bavuze mu migani cyangwa mu bitabo. Nyeshwe, nyeshwe, nyeshwe! Wowe se sha, wowe wayivugishije nta maguru ufite? Ariko heri wibonyemo ibiki? Ibyo nibonyemo ntabwo kikureba. Ujye umenya ibyawe, kuko ibyanjye ntabwo bikureba. Kuko wihaye kureba ibyanjye byaza gutura ku gasi. I don't want peace. I want problems Ariko se always. Eri, ko numva nta n'ibiro turiya dufite, uba wigira amagi. Urabona hari akantu kagenda gahuhwa n'umuyaga, kazi ikibazo gafite cyo kuba ari gatoya, kandi kakaba kazi ko gafite n'isura isa nabi, ariko kakiha kwishongora. Burangiye none ashobora kuba nakwangiza. Buriya nzamuye isukari nahita. Ok, ndabona ushaka ko bijya mu nzira y'ingwano. Noneho nditeguye, kanze nkwereke. Ariko kuba ukuri usa nk'igihaza nibyo biguha kwishongora bigeze ahangaha. Nubwo ubona ndi gatoya, ariko nubwo ndi gato karatsindagiye. Baravuga ngo ubugabo si ubutumbi. Nanjye reka nze nkwereke uwo ndi we. Reka nizere neza ko umaze gutekereza ku rupfu rwawe, kuko ahangaha ntabwo uri buharenge. Niba hari icyo wakoshereje Imana, yahamagare uyisabe imbabazi, kuko ahangaha ni iherezo ryawe rigiye kurangirira. Haha, ndishimye cyane kuko ibyo wavuze nabyumvise. Gusa Mana ishobora byose yaremye ijuru n'isi, itegure kwakira umugaragu wawe kuko agiye kugusanga aho mu ijuru. Shimye ko nawe umaze kubyivugira. Ceceka wese wa gikarabasi, ujye mu ijuru ufite n'umutima usukuye. Uraba ufite umutima mubi, ufite n'igisura kibi, urahinguka mu ijuru ryanjye. Jesus is Lord. Ibyo uzabisobanuza ugeze. Yo mu ijuru. Ariko uzi n'ikindi? I don't want peace. I want problems always. Kirazira gupfa utariye.